Ariko disi hari ibintu nibutse, ntekereza ukuntu hari abantu babaha kubera impuhwe bigirira, mwarangiza mukabatakinga for granted. Nibutse niga, like niga muri O level, hari umwana waje, urumva nari ndi mu senior three, noneho haza ubwana bwo mu senior one, harimo akana keza nyine, ibintu nk'ibyo sha turagakunda nyine, ngo ndi aunty wako gutyo, kakajya katwita aunty. Si biteye kabiri, muri weekend batangira kujya bagakatana, bakakarya nyine. Noneho turakabwira, kuki ngiye kuvuga izi, kuki wemera ko nyine bagukora biriya bintu? Karatubwira, ntabwo nzongera, ntabwo nzongera. Urumva twari tumaze kumva abantu nk'abiri batandukanye. Karatubwira ntabwo.